Nishimiye kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana. Mu by'ukuri nemeze kubasangiza ibyo nize ku buzima nyuma kugerageza byinshi kubera impamvu z'ubuzima. Kuko hari ikintu cye kintangaza ugasanga twiga byinshi ariko icy'ingenzi ari cy'ubuzima icyo twahamagariwe kuri iyi si Imana iti baho murakabaho rero. Nicyo kintu kuri njyewe nkanjye ubwanjye numvishije numva Imana yampaye kubyumva nkumva ko icy'ingenzi mu buzima ari ubuzima nyine. Nagiye rero numva nzarya ibyo mbonye nkore siporo wikibeshya cyangwa barakubeshya. Siporo usanga ifasha 10%, ubwo usigaranye 90%. Muri ibyo 10 ni mu muryango, ibyo mu muryango baguhaye 80% bikaba ibyo kurya. Ni ukuvuga ngo rero ntago siporo ntago byo mu muryango bifite igice kinini, igice kinini kiri mu byo kurya mu buryo bw'imibereho. Abambwiye bati se oya rwose turareka umuceri, oya ntago nigeze mvuga mureka umuceri, ariko kugabanya ni iby'ingenzi mu bintu byose. Mu bintu byose ikintu cyo kwitondera, nta muntu ugomba gukabya mu kintu icyo ari cyo cyose cyukabije cyose cyagutera ikibazo. Ndetse nimba mubishaka rwose nzawubatekera mbabwira uko mbikora, kuko abenshi tuwukora mu buryo butari bwo, ku buryo bishobora kuduteza ikibazo. Kuko icya mbere turagenda ugatinda mu nda, ukaba wakora ibibazo byinshi kurusha ubashije kuwukorera ibindi bituma ubusunika, ukaba wasohoka vuba bishoboka ku buryo utagira icyo wangiza. Rero nabakoreye umutobe bita detox, umutobe ukura ubumara mu buzima, ufasha ubuzima kwikura ibyo byose byinjiramo bitabunogeye. Kuko urebye ibyinshi yewe nibyo twisiga no mu mavuta rwose usanga harimo ibintu kandi bitoroshye, ibintu byitwa nero, perturbateur nero endocrinien, donc ibihungabanya ibyo mu mutwe, urumva rwo bikomeye ibintu byose, ibintu byose ibyo duhumeka, ibi umwuka nawo ntago ari mwiza cyane, sauf muri iki gihe cya corona hagiye habaho nyine kugabanya ibinyabuziga bituma ikirere kiba cyiza, nacyo kibuburo n'umwarabibonye ibyangiza ni byinshi cyane. Uwo mutobe rero ugizwe na karoti, tangawizi, beterave, indimu n'ibindi bisa nkabyo. Aha rero nakoresheje pamplemousse, agasenda gatukura, murabibona uko mbikora kuri video. Icyitonderwa, imboga zikoreshwa biba byiza zavuye ahantu hadaca ibinyabuziga byinshi, njyewe nkunda iziva ibyombo. Zoze neza cyane, nibiba ngombwa n'amazi watetse yahoze, ukaraba intoki, uyikore nta mirimbo wambaye, ndavuga amampeta n'ibindi. Ukaraba intoki neza, neza cyane. Njyewe rero mu kuyiyungura nakoresha agacupa ka supanete mama yampaye, ubwo rwose mbabarire. Ikindi ntukoreshe mixeri, kuriya uriya muvuduko, uriya bushyuhe, byose bitwika ibigize ntibikugirire akamaro washakaga kandi yakuvunnye kuyikora. Ntugomba guteka uriya mutobe ubunywa uko wakabaye, ariko kandi nyine isuku birihutirwa. Byaba byiza ukurikije uko nabikoze muri ibi video kugira ngo bikugirire akamaro. Kubera iki umutobe rero? Kuko umutobe ugera mu maraso neza, ukabasha kuwukuramo uwo mwanda bitawugoye, nta bikatsi, nta kiyitangira. Ndetse n'ibintu wumva mu gihe kitarenze ibyumweru 2 ku mutobe ufite ikintu uri gukora, gerageza gusa urebe. Byaje bite rero? Hashize imyaka mpuye n'umukecuru ku kiliziya, atangazwa n'abana banjye bambara rinete ari bato cyane, arabitegereza atugomba kugira icyo ukora madam, abana bawe bahe ibintu byose bisa n'umuhondo, kuva karoti n'ibisa nabyo. Yewe ntago nigeze mwumva, nta nibaza ukuntu impinja z'amezi ane nzaziha karoti gutya hagati aho, ariko bari banze kwitwa ikintu cyose cyitwa amatoka, abana ndayabaha batayashaka, nta kintu bashaka gukoza mu kanwa, byabagoye kurya nabyo byambereye ikibazo. Ndavuga reka ngerageze ibyo umukecuru yambwiye, fata karoti kuriya naberetse, aba ariyo nkora yonyine, najyaga mbaho urubuto rumwe rumwe kuko bari abana, ndabibahereza. Ikintu cyantangaje bituma ibipimo byabo by'amaso byahoraga buri gihe biri inyuma bitangira kuba byiza. Ugomba mbonye intege zo gushyiramo interege, karoti ndazigura, nkajya nzigura ahantu kumukuku. Nizeye ko bafite karoti nziza zavuye ahantu heza, izo bita bio.
ubwo kandi no kuvuga ngo bari bamirikiwe rinete kugeza bagize imyaka 14 bakababaga ariko ubu ngubu nta kibazo cy'amaso tukigira hano n'ibindi byagiye bikira abana banjye ikintu kicyabaye nuko babaye inzobe nicyo cyonyine nakwira manta tuzasubira